ubu ngubu abashinwa bose barasaga miliyari 10 na miliyoni 451 mu gihe abatuye isi bose hamwe bazaba ari miliyari 28 mu mpera z'uyu mwaka w'2022. Urumva ko abashinwa ari nta benshi bitangaje, nyamara ubu ngubu ubushinwa ni kimwe mu bihugu mwese bifite ibibazo bikomeye cyane byo kubura abaturage babarizwa mu myaka y'akazi abafite ubushobozi n'imbaraga bihagije byo gukora. Abashinwa benshi barashaje, bashaje kwijanisha rihanditse ku buryo bwo ngubu gahunda ari uko basaba noneho no kubahendahenda bikomeye cyane ngo bemere kubyara benshi, bitandukanye cyane n'uko bundi babyaraga umwe rukumbi. Ni politiki igomba guhinduka byanze bikunze ku Bashinwa mu bijyanye no kugenzura imbyaro n'umubare w'abaturage muri rusange. Ubushinwa ni igihugu bizagera mu mwaka w'2050 kimaze gutakaza miliyoni 200 nibura z'abaturage bacyo bari mu myaka yo gukora. Ibyo nabyo bisobanuye iki? Ni ukubura abakozi miliyoni 200 ku gihugu nk'Ubushinwa cy'imirimo myinshi ishingiye ku nganda n'ubucuruzi mpuzamahanga. Ibyo bisaba cyangwa nanone bigasobanura ko ari abakozi bava mu mahanga, kuko akazi nako kadashobora guhagarara. Abakozi b'abanyamahanga barimo n'ab'inzobere bagomba guhembwa akayabo kikuba inshuro nyinshi, kuko ari abanyamahanga nyine kandi bakaba abakozi b'umwuga bagomba gutumbagirizwa rero imishahara nk'abakozi b'abanyamahanga. Ariko nanone bidakuraho ko babarizwamo n'abanyakabyizi benshi bava mu bindi bihugu nabyo bikennye, aho benshi batagira n'akazi abagomba gukora muri ibyo bihugu, ahubwo akaba ari abashomeri miliyoni zitagira ingano badafite icyo bamaze ingufu n'ubumenyi byabo. Ni nuko ngukorera ibihugu bitandukana usanga bisa n'ibitangaje, hamwe ikibazo nk'ubwo kikaba kubona abakozi ahandi kigahinduka ahubwo kubona abakozi mu gihe akazi katajya kahabura. Ibyo ni bisanzwe n'ubundi n'ubuzima, ni nk'uko hamwe ikiza bari imvura nyinshi iteza imyuzure, ahandi ahubwo bukaba ubushyuhe budasanzwe buza n'amapfa adasigana, kandi nayo n'imiriro y'agasozi ishomi ku butaka, imirima n'imijyi umuriro utagira icyo usiga inyuma yawo. Abaturage b'Abashinwa barashaje bikomeye, ijanisha rinini n'abajya mu zabukuru bitegura gupfa by'ubusaza, mu gihe abasore n'inkumi babyiruka ari nabo bagomba gukora ubwongo bwo baba bake cyane, maze ikinyuranyo nk'icyo ngicyo kigatuma babyiruka baba bake kuruta abasaza. Bigasobanura nanone ikigero gito cy'uburumbuke kirambye cyane muri iki gihugu cy'Abashinwa, havuka bake kuruta bari mu kigero noneho cyo gusaza bitegura kuva mu kazi baganiza bukuru. Naho ngaho byose bishingiye ku Bushinwa, ikindi kintu ikibazo kizatangira noneho kugira ingaruka zifatika kandi zigaragaza kuva mu myaka mike gusiri imbere guhera mu 2025, ntabwo bikiri kera. Ubu rero politiki ahangaha mu Bushinwa iri guhinduka byihuse, aho leta noneho iri guhendahenda Abashinwa ngo babyara abana benshi huti huti, kuko igihe kinini nanone babashishikarije kubyara bake kugeza kuri umwe utagira uwa kabiri. Ibyo ngibyo rero Abashinwa nabo barabyemeye, babifata nk'ibisanzwe bibanje kuruhanya. Kongera rero guhindukira abatozwa kubyara abana benshi birabagoye cyane kubyumva, ari abagore ntabwo babikozwa bati dusanzwe turi benshi, abatari bake muri twebwe n'ubundi tubaho mu bucucike budasanzwe. Abana benshi mudusaba kubyara nabiki bazamara iki? Ibyo bintu byo kwirunda abana ntabwo tubikozwa habe na gato, ntabwo babyumva. Ibyo kandi bisa n'ibyumvikana cyane kuko ibisekuru bimaze gusimbura nari byinshi mu Bashinwa bakangurirwa nyine kubyara abana bake, umwe wenyine akaba hagije kuri buri muryango w'Abashinwa, yewe ahubwo no kubyihorera bikaba byaruta. Ibyo rero byabagiyemo barabyakira cyane biba abantu umuco, ku buryo ubu ngubu bigoranya cyane kubemeza ko bagomba guhindura iyo myitwarire bakabyara abana benshi, nk'uko byabanje kumera nk'ishyano n'ubundi kubasaba kutabyara abana benshi kuva mu myaka y'1980. Hanyuma kandi Abashinwa benshi barangije no kwakira ku ikiguzi cy'imibereho nacyo gihanditse cyane muri iki gihugu, ibijyanye n'ubuvuzi, uburezi n'ibindi bitandukanye, ku buryo guhindura aho ngaho ako kanya imyumvire kuri iyi ngingo nabyo atari ikintu ubu ngubu cyakorohera benshi aha ngaha. Leta y'Ubushinwa rero nayo kwemeza aba baturage kongera kubyara abana benshi bizafata izindi ngamba zihariye n'igihe. Mu byo leta iri gukora ubu ngubu mu Bushinwa harimo kubaka ibigo byinshi byo kurerera abana bari mu myaka mito y'ubukure n'amarerero agezweho, kandi abarizwamo ibikenerwa byose ngo abana bakure neza, haba mu by'umubiri ndetse n'ubwonko. Aho hakaba ariho abana bashobora kuzajya barererwa ku bwinshi bagahabwa ibyo bakenera byose ngo bakure neza mu burere bwose n'uburezi bujyana n'imico y'Abashinwa. Aho ngaho hakaba ari naho bashobora kwigira amasomo yose kuva mu bibura mwaka kugeza mu gice cya mbere cya kaminuza. Ibyo byose leta akaba ari ishobora kubyitaho nta yandi mikoro na busa bisabye ababyeyi babo, ikiguzi cyose leta ikacyishingira. Ibyo biraturuka ku kuba ubu ngubu hari ubwinshi bukabije bw'abasaza n'abakecuru buzukuruje, ariko bikarinda bisaba nanone ko ku myaka iri hejuru cyane y'ubukure amaso atabona neza, bahise imigongo barushye rwose ariko bagahama n'ubundi mu kazi
birasaba leta kugira ibyo yigomwa muri ubwo buryo igashora kayabo mu bikorwa remezo nk'ayo marerero ndetse n'ibindi ubuvuzi n'uburere bw'abana ibyo bikaboneka kuri bose cyangwa se gice kinini cy'abashinwa ku buryo abana bavuka ari benshi kugira ngo abashinwa noneho bareke gutinya kubyara abana benshi ababyare kuko abana bahinduka none habi igihugu nyabyo mu buryo rusange aho kumva ko ari umubyeyi cyangwa umuryango bwecyo zishaka hamikoro yose yo kurera umwana n'uburezi byose ndetse n'ubuvuzi ibyo byose leta kuba yabigiramo uruhare rukomeye rufatika nk'urwo ngurwo ngo bizatuma noneho imbogamizi za benshi zijyana n'amikoro zishyirwa ku ruhande abashinwa bakaba bakongera noneho buhoro buhoro kubyara abana benshi amarerero asanga ku bushobozi bwo kwita ku bana mu gihe ababyeyi bagiye mu kazi ngo amikoro y'imiryango azamuke ayo ngayo hariho nabwo ku bwinshi mu Bushinwa kimwe no mu bindi bihugu byose mu isi ariko kuhasiga abana birahenze cyane ntibyigonderwa na buri wese mu Bushinwa ku buryo nge natari buri muryango w'abashinwa wabasha kubyishyurira ibyo bisobanura ko Umushinwa akazi utari umukire byihariye icyo gihagomba guhagarika akazi kugira ngo abanze yirerere umwana akure ibyo nabyo bikaba rero bitihanganirwa na gato byaba kuri uwo Umushinwa akazi singu hindure politiki noneho umwemeze kubyara abana benshi ibyo byagorana cyane kuko ugomba no kubanza kumwereka hazavana amafaranga yose azatakaza mu gihe cyo gutwita no kurera umwana kugeza koze bihagije ku buryo yimenya mu byibanze bikenewe mu buzima bwa buri munsi nawe akabona kujya ku kazi uretse nawe kandi nk'umubyeyi harebwa n'uruhande rw'umukoresha none uzemera kumureka icyo gihe cyose adakora akamutegereza kugeza agarutse mu kazi hagati yo gutwita no gukuza umwana benshi akazi kabo kaba karahawe abandi kera kongera gushakana none kandi kazi kabahemba nk'uko bahembwaga mbere yo gutwita no kubyara nabyo bigora benshi ibyo byose byashyirwa hamwe ariko rutirengagije n'umurage w'ababyeyi baba bagomba gusigira abana babo bijyana no kubateganiriza ngo babeho neza n'ibindi bitandukanye byose byahurizwa hamwe bigatuma abashinwa ubu ngubu badakozwa ibyo leta yabibasaba byo kongera imibare y'abana babyara noneho mu Bushinwa byari byarahindutse nk'umuco ko abana barerwa na ba nyirakuru na ba sekuru mu gihe ababyeyi bahugira ku kazi gatunze imiryango ariko biturutse noneho ku iterambere ryihuse cyane ku buryo abantu banemukiraho babonera amaramuko yisumbuyeho aho naho ntabwo ababyeyi baba mu bice bimwe na ba sekuru na ba nyirakuru b'abana babyara kandi nabwo ntabwo bemera kureka abana babo ngo babarizwe kure cyane yabo aho batabasha nanone kubabona ku rundi ruhande bavuye mu kazi kuko nabyo babikeneye ibyo byose byatumye nyine gahunda yo kutabyara abana benshi yakirwa cyane mu Bushinwa maze abaturage baragenda barasaza kwijanisha rinini cyane kandi mu buryo bwihuse ubu barajya mu zabukuru bakabura babasimbura mu kazi ni ikibazo gihangayikishije cyane ku bukungu bw'Ubushinwa mu gihe abakozi bakomeza kuba ingume muri ubwo buryo Ubushinwa kandi ubu ngubu buri no kwitabaza uburyo bwa in vitro ku kigero cyo hejuru ngo haboneka abana benshi bavuka bwangu mu Bushinwa habarizwa abagore benshi cyane ubu ngubu babana n'abagabo kimwe n'abatabana nabo ariko bose kimwe badashobora gusama ngo babyare ku mpamvu nyinshi nazo zijyana n'iyo politike harambye cyane mu myaka ubu ngubu bigera muri kimwe cya kabiri cy'ikinyejana mu kugabanya imbyaro ibyo nabyo byatumye rero abakobwa benshi n'abagore babashinwa akazi bahagarikirwa imbyaro mu buryo bwa burundu uretse kandi noneho n'uburyo bwa inveturo ubu ngubu nanone politiki yo kwemerera abakobwa n'abagore kuvana minda nabyo mu Bushinwa biri guhagarikwa ku buryo uretse impamvu z'ubuzima zakwemezwa na muganga gusa nta kindi wasobanura cyatuma wemererwa kuvana minda kugeza mu mwaka ushize w'ibihumbi 2021 Ubushinwa busa naho ari cyo gihugu cyonyine mu isi kitagira itegeko na rimwe cyangwa ibwirizwa iryari ryo ryose ku bijyanye no gukura minda uko Umushinwa akazi yabitekerezaga niko ako kanya yabikoraga uko ashaka igihe cyose yifuzaga kuvana minda ako kanya yahitaga abikora nta ndumwe wari ufite ububasha bwo kugira n'icyo abimubazaho cyangwa ngo ashake no kumenya impamvu zibimutera yahitaga avana minda ako kanya uko abyumva ubu rero hashyizweho nanone amabwiriza agomba gukurikizwa ibyo bigiye kugorana cyane noneho mu gihe leta y'Ubushinwa keneye kwa abaturage bongera kubyara abana benshi ntabwo mu gihe kiri imbere abagore babashinwa akazi bazakomeza kugumana uburenganzira busesuye nk'ubwo bahorage bwo gukuramo indi gihe babishakiye cyari cyo cyose n'uburenganzira ubundi butagiraga inkomye na nke bari bafite ariko noneho bagiye gutakaza bigahinduka ikinyuranyo bikaba byageza ahubwo no mukuba ari abaganga bonyine bemeza ko wenda umugore yaba afite ibibazo runaka bikomeye byo kwibaruka n'indi kaba yamuhitana bitaba ibyo mu gihe yasamye akaba agomba kubyara byanze bikunze umwaka ushize w'ibihumbi 2021 mu Bushinwa hose havutse abana miliyoni 10,620,000 gusa mvuze gusa ubwo ngo bwakumva ari benshi cyane wenda kuko ubundi banasumba umubare w'abaturage b'ibihugu byinshi mu gihe mu Bushinwa ari abavutse muri uwo mwaka umwe wonyine ariko mu Bushinwa ni bake cyane
ni nabwo hari havutse ahubwo abana bake mu bihe byose byabayeho kuva mu 1978. Icyo ngicyo ni ikimenyetso gikomeye cyo gusaza kw'abaturage b'Abashinwa kwijanisha rihangayikishije cyane. Kimwe n'ibindi bihugu byose mwese mu gihe umubare w'abaturage babarizwa mu kigero cy'imyaka biti y'abakozi, aho umuntu wabakibarizwa mu kazi atarasaza ngo intege zigabanuke. Icyo rero nacyo gihinduka ikibazo ku gihugu habura abakozi, ahubwo ikigero cy'abari mu myaka yo kwitabwaho n'abandi nicyo kizamuka, abakecuru n'abasaza ku bwenshi bo kwitabwaho baba benshi kurusha abasore n'inkumi bo gukora no kubitaho, bakaba bagomba noneho no kurenzaho umusanzu wabo mu iterambere ry'igihugu, ntabwo ari ukwita ku miryango yabo gusa. Nta bakozi baba bakiboneka iyo byagenze bityo. Ibyo ni uburyo rusange ku bihugu byose mu gihe abaturage baba bari gusaza byihuse ku ijanisha rihanitse kuruta abavuka babyiruka bafite n'imbaraga zo gukora. Ariko noneho umwihariko ubu ngubu uri kuba ku Bushinwa ni uko nyine uko gusaza kw'abaturage noneho biri ku muvuduko uhambaye mu buryo burushaho guhangayitsa cyane ku igenamigambi ryose n'imirimo ya ngombwa ku bukungu n'iterambere ry'igihugu. Ibyo nabyo bikajyana n'uko politiki zo kuringaniza imbyaro no kugabanya ikigero cy'uburumbuke nabyo byakozwe huti huti, imbyaro ziragabanuka cyane ku muvuduko bigoranye cyane kongera guhagurutsa byihuse. Mu Bushinwa politiki yo kubyara umwana umwe rukumbi yahagaritswe mu 2016 nyuma yo gushyirwa mu bikorwa mu gihe cy'imyaka ikabakaba 50 yose. Ni politiki rero yamenyerewe cyane Ubushinwa nk'igihugu kuko bubasha kugabanya cyane umuvuduko wo kuzamuka k'umubare w'abaturage. Ibyo ngibyo birakunda ku kigero giteye nk'igitangazaho bisa naho nta wigeze amenya ko cyagerwaho, bisa no gusaba abantu gukora ibintu bigoranye cyane ubundi ariko bikarangira ahubwo babikora biboroheye ku buryo babimenyera bigahinduka ahubwo umuco nashimwa cyane. Wabasaba noneho kubihagarika akaba ari byo byabagora cyane kandi byaratangiye bitumvikana na gato binagoranye cyane ahubwo kubyakira. Ibarura rusange ry'abaturage riheruka mu Bushinwa ryagaragaje ko kwiyongera kw'abaturage biri ku muvuduko wa 5.38% gusa. No muvuduko muto cyane wo kwiyongera kw'abaturage ha mu Bushinwa ku buryo bitari byarigeze bigerwaho na rimwe kuva mu 1980. Uvanyeho politiki nyinshi ngo zishyirwaho zirimo nk'uko gushinga amarerero hose mu gihugu abaturage bagasabwa noneho kubyara gusa leta ikarira, birateganywa ahubwo ko vuba ahangaha leta mu Bushinwa bizasaba noneho kwinashyiraho ibihembo by'amafaranga menshi azajya ahabwa abazemera kubyara abana benshi, kuko no kubyara gusa ngo leta irere ivuze ibishyurira ishuri nabyo bisa naho bidahagije gutyo gusa kugira ngo imyumvire ihinduke abashinwa kwijanisha rinini bongere kwemera kubyara abana benshi. No gusaza rero kw'abaturage ubungubu guhangayikishije cyane Ubushinwa, abunareba cyane ku bukungu bwabo n'abakozi bagomba kuzungurutsa amaguru do mu rutura y'imashini zabwo kuva ku bucuruzi mpuzamahanga kugeza ku mirimo yagutse cyane mu kazi k'inganda. Ikindi kinagoye cyane nanone ni uko Ubushinwa butarota na gato kuragiza amabanga yabwo n'iterambere ryabwa abakozi b'abanyamahanga. Bizasaba rero leta y'Abashinwa nabwo izindi ngamba zihariye kandi zitoroshye kugira ngo haboneke izindi nkumi n'abasore b'abakozi. Ikibazo ni icyo. iFix Technology Limited. Turacuruza kandi tukabakorera ibikoresho byose bya Apple. Mu gihe wahura n'ibibazo by'ibikoreshereze yabyo cyangwa sukundi kwangirika, Mac computer, iPhone cyangwa iPad ni ibikoresho twe dufite mu bunararibonye bw'imyaka myinshi. Turabafatanya bikorwa kandi ba Positivo BGH. Turahari ngo tubakemurire ibibazo byose mwagira na ibikorere ya computers z'iki kigo. Hanyuma kandi dutanga n'amahugurwa ku banyeshuri n'abandi mwese mwifuza kugira ubumenyi buhagije mu gukora ibikoresho bya Apple, byaba byangiritse cyangwa se no kubisubiza imikorere ikwiye y'umwimerere wabyo. Tubarizwa muri Atene Building, etage ya kabiri, mu cyumba 050. Waduhamagara kandi kuri 0788 44 21 21 27 cyangwa nanone kuri 0788 44 20 63. iFix Technology Limited. We are Apple Devices Experts.